Ese uri mu duki ko numva utanyitaye? Ese ubundi kutajya umpostinga we? Ko nta munsi n'umwe urampostinga? No kuba privé no guhisha ibintu ni ibintu bibiri bitandukanye, sibyo? Cyangwa ntabwo nkunda? Ntabwo ngukunda. Cyangwa ntabwo uri proud yanjye ngo umenye? Proud se, ibyo ngibyo bihuriye he? Icya mbere ni uko tunezerewe mu rukundo rwacu, ibindi ntabwo biri ngombwa. No, ariko ntabwo ari ngombwa ko mpisha inshuti zawe, sibyo? Ubu se hagize umwe untereka muri bo, ahubwo mpostinga nona uzana nshaka ko upostinga nonaha. Reka nkubwire, ndekera telefone, sibyo? Nakubwiye ko nzagupostinga. Kuba umuntu ngo atagupostinze, ibyo bigiye gutuma dutandukana? Cyane, kuko biri kunyereka ibintu byinshi bitandukanye, sibyo? Umuntu niba uri proud ye, kuki utamupostinga abashuti bawe bamubone? Reka ariko, reka. What?